Turacyari muri cya kiganiro "Amasomo nize mu buzima". Uyu munsi turaganira ku isomo ryo kwimenya. Kwimenya bisaba kwiyemeza kubishyiraho umwete ngo ubashe kumenya imbaraga zawe ndetse n'intege nke zawe. Kubimenya hakiri kare ni amahirwe. Umuntu ashobora kwibaza ngo: "Kwimenya bivuze iki?" Nubwo akenshi dutekereza ko tuba twisobanukiwe, ariko kwimenya ni uburyo umuntu yitekerezaho atabogamye, akabasha gusuzuma ibikorwa bye ndetse n'imyitwarire ye n'ibyiyumviro bye bitandukanye akunda kugira. Iyo uhora ufata umwanya wo kwitekerezaho, ukamenya uruhare rwawe mu byakubayeho, byaba ari ibyiza cyangwa ibitagushimishije, bifasha kumenya uko wakwikosora. Kwimenya kandi bigusaba kutibera cyangwa se ngo wisuzugure nawe wicire urubanza rukaze, ahubwo ubasha kureba ibyo ukora neza ushingiye ku byo usanzwe ukora, kandi ukaba wabaza inshuti zawe zikuba hafi kugira ngo usuzume neza niba uko utekereza ariko nabo babibona. Ikindi, ugomba kuba witeguye kwakira ukuri bakubwira niyo kwaba kutakuryoheye. Bisaba kandi kwemera ko hari ibyo udashoboye kugira ngo umenye uko witwararika. Ibi rero, impamvu bisaba imbaraga ni uko bitwara umwanya, kandi ushobora gusanga uko witekerezaga ariko atari kuri, bikagusaba gushyira imbaraga mu kwikosora. Ariko bigira umumaro. Akamaro kabyo ni uko bikongerera umusaruro mu byo ukora, kuko ntabwo utatanya imbaraga, ahubwo uzishyira mu byo ukora neza maze ibindi ukabiharira abandi. Ikindi, bigufasha mu mibanire, kuko iyo usobanukiwe uko umeze wirinda kubangama. Urugero ni igihe wagiraga umujinya. Iyo umaze kumenya impamvu ugira umujinya ndetse n'inkomoko yawo, bibasha gutuma witwararika igihe uri mu kiganiro kirimo impaka. Kwimenya ni urugendo rukomeza, si ikintu wakora umunsi umwe ngo uvuge ngo wakirangije, ariko gutangira kubikora kare biragufasha kuko biguha ubuzima burimo umunezero. Yewe, muri iyi si hari igihe abantu batatubwiza ukuri, ariko wowe ntuzabure kwibwiza ukuri. Ujye ushaka umwanya witekerezeho kugira ngo ukuri kubashe kuza. Murakoze cyane gukurikira, ariko ufite ikibazo cyangwa ufite ubuhamya watanga, ubyandike muri comment. Nibwo buryo bwiza bwo gusangira ubuzima.